Rubyiruko, waba witeguye guhanga udushya mu guteza imbere ubuhinzi no kwagura ishoramari ryawe mu buhinzi? Aya mahirwe ntagucike. Kufatanye bwa Minagri na Friends of Imbuto, umuryango Imbuto Foundation ugiye gutangiza gahunda y'amarushanwa yiswe Imali AgriBusiness Challenge. Turashaka ibisubizo by'udushya byakemura ibibazo abahinzi bahura nabyo. Ibyo bisubizo bishobora kuba igitekerezo cy'igihingwa gishya, uburyo bushya bwo guhinga, iyamamaza buhinzi, kongera ubwiza n'agaciro k'umusaruro, cyangwa ubwo kugeza no kwamamaza umusaruro ku isoko. Imishinga itanu izahiga indi izahabwa ishimwe ry'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 10 azifashishwa mu kwagura ishoramari no gushyira mu bikorwa imishinga. Gerageza amahirwe yawe uyu munsi, kuko ushobora kuba ari wowe ufite igitekerezo cyahindura ishoramari rishingiye ku buhinzi mu bihe bizaza. Andikisha umushinga wawe uyu munsi kuri imbutofoundation.org akarongo kaberamye imari akarongo kaberamye bitarenze tariki 22 mata 2023. Wifuza ibindi bisobanuro, watwandikira kuri empowerment@imbutofoundation.org.